muri kumva ikiganiro My Saturday kuri radio Icyizere. My Saturday, umunsi w'ibyishimo no kuruhuka. My Saturday, the day of joy and relax. Marvoni. Muri kumva ikiganiro My Saturday kuri radio Icyizere. My Saturday, umunsi w'ibyishimo no kuruhuka. My Saturday, the day of joy and relax. Radio Icyizere, alo. Murakomeye. Turashimira Imana. Covid mwebwe se ntabwo ingaruka zayo zirimo zirabageraho? Ibyo ngibyo ntabwo bavanga ntizitugera kuko ni ibintu biri rusange. Abantu bose sibye n'abanyarwanda ndetse n'isi yose bitugeraho, ariko nyine tukihangana no gusenga Imana izajya igenda igira ikikora. Hamwe no gusenga Imana hari ukuntu bizajya bigenda neza. Gusa nanone buriya hari uburyo nyine abantu bose COVID-19 ingaruka zayo zitabageraho ku rugero rumwe bitewe nyine n'uburyo bagenda bahangana n'izo ngaruka. Cyane rwose. Hanyuma rero tugwaye ikaze mu kiganiro My Saturday kuri radio Icyizere. Ni ikiganiro cya radio Icyizere nyine nkuko maze kubivuga, cyitwa My Saturday. Ni ikiganiro aho tuganira n'abantu batandukanye kuri uno munsi wa gatandatu, bakagira byinshi badutangariza kuri uno munsi wa gatandatu, uburyo ubuzima bwabo buba buhagaze, uburyo imikorere yabo iba ihagaze. Hanyuma rero twifuje kuganira n'umuhanzi kugira ngo nawe tuganirize. Birumvikana abahanzi muri bamwe nkuko nkunda kubivuga mugenda mufasha abantu kumererwa neza mu buryo butandukanye. Hanyuma rero ngira ngo mwatangira mwibwira abakurikiye ikiganiro My Saturday, ese tugiye kuganira n'umuntu wuhe? Murakoze cyane kutwakira muri studio za radio Icyizere. Yego. Mu kiganiro My Saturday. Ndizera ndashidikanya ko kwivuga ntacyo bitwaye. Amazina yanjye nitwa Ndiramiye Amos, niyo mazina yanjye y'ababyeyi. Gusa abantu benshi bakunze kunyita mwene Dawidi bitewe n'impano. Yego. Cyangwa se bitewe n'umuhamagaro. Ni izina naryo ndarikunda kuko burya Imana igihindura amazina, hari igihe umuntu agica mu bintu byinshi bakaba bamwita n'amazina bitewe n'iminsi cyangwa se n'ubuzima arimo. Yego. Ariko ndashimira n'Imana igihindura n'amazina. Imana ikaguha bamenyereye ku izina rya mwene Dawidi no muri social media ndizera ryo ririmo. Umudamu n'abana babiri. Mu minsi yashize narinde mu mujyi wa Kigali imbere ya Covid. Yego. Nyuma nza kwimuka ndi mu karere ka Gisagara mu majyepfo bitewe n'uko hari agaproje ndimo ndahakorera muri iyi minsi niho ndi kubarizwa. Rero abandi mu gukoranira muri paruwasi ya Save ku mudugudu wa Duwane. Yego. Hanyuma rero ibyo ngibyo nibivuze. Urivuze nk'intore, ibyo birahagije. Ngira ngo abakurikiye ikiganiro My Saturday ngira ngo nabo bamaze kumva umuhanzi tugiye kuganira n'umuhanzi uzwi ku mazina ya mwene Dawidi bitewe nuko ni izina ryagiye rimenyekana muri kariyeri ye y'umuziki nkuko yababwiye nyine n'umugabo. Hanyuma rero mwene Dawidi, tugiye kuganira nyine ku bikorwa by'ubuhanzi nk'umuhanzi kugira ngo nyine ugire byinshi udutangariza. Hanyuma rero ngira ngo mu muziki, by'umwihariko umuziki wo kuramya no guhimbaza Imana cyangwa se gospel music, izina ryawe ni izina ritari ritoya, by'umwihariko hano mu ntara y'Amajyepfo. Iryo zina rirazwi ngira ngo. Rirazwi kuko nakora umurimo w'Imana cyane. Nyiri n'umusore rwose narahazengurutse, twagiye tubyina dukora ibitero bigiye bitandukanye mu materaniro rusange. Rwose ni ahantu nakoze umurimo w'Imana cyane.
hanyuma ese mwene Dawidi reka tutangire tugira duti buriya uzasanga abantu benshi binjira mu muziki bafite impamvu runaka binjira mu muziki. Mu by'ukuri wowe mwene Dawidi uririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana cyangwa se gospel music. Ese mu by'ukuri kwinjira muri muziki yo kuramya no guhimbaza Imana niyo nukumvise ariho impano yawe yaba iri cyangwa se nuko ari umuziki wumvaga ukunze? Akakoze cyane aho ngaho ndabyumva cyane ngiye kwinjira mu muziki wanjye cyangwa se kuba umuhanzi kugira ngo nzamure kariyeri yanjye ntago naje ariko nabonye abandi baririmbye ahubwo ni umuhamagaro kuko ngira ngo harimo yenda nk'umuntu ushaka kwinjira mu muziki arebye yuko yenda umuhanzi aririmbye neza yenda akabona yenda Theo Bosebabireba aririmbye neza n'urugero cyangwa se Tasye aririmbye neza nawe agahita yinjira mu muziki ngira ngo uko ninjira mu muziki kuko ngewe ngira ngo impano yanjye yaje nkiri umwana ariko biza mu muhamagaro yaje mu muhamagaro kuko ndibuka ko naririmbaga muri korali y'abana ku rusengero muri Sunday School nkaba mfite impano yo kuririmbira Imana nkumva mbese byiyumvamo noneho ngushobora no gusenga Imana igeraho irabinyemerera irimbira n'ibintu byinshi bikomeye mbese irampamagara noneho inyagurira impano rero no kuvuga ngo si uko narabonye abandi bari kuburirimba ngo nanjye mpite ninjira nk'ubu hari nk'umuntu ushaka kuza mu gitanda akabona umuhanzi aririmbye neza arafashe agiye muri studio mbese mbona harimo nka karite ebyiri harimo niba nabyita karite nabyita ni mu buryo nka bubiri hari uburyo bubiri umuntu ashobora kuba yakoreramo Imana hari igihe ushaka kuza ari mu buryo bw'umuhamagaro cyangwa se ukaza mu buryo busanzwe nawe wumvise ko kuririmba ubyiyumvamo ukaza ukaririmba nk'uko n'abahanzi baririmba indirimbo zisanzwe abyiyumvamo agahita agenda muri studio akaririmba rero ni uko naje muri uyu muhamagaro wo kuririmbira Imana nahamagawe n'Imana irangije ndasenga Imana iranshyigikira igenda inkuza uko bwije no kubukeye igenda inzamura niga primaire mfite iyo mpano ariko ubushobozi ari buke njya secondaire nayo Imana itikura hamwe n'amasengesho nabivuye muri secondaire irangije njya mu buzima busanzwe bwo hanze Imana ikomeza kugenda inyagurira impano ninjya mu mujyi wa Kigali irangije kugeza uyu munsi wa none rero ndashimira Imana ko yagejeje gukora ari ibintu bikomeye. Hanyuma birumvikana nkurikije ibihangano maze gusora ni ibihangano bitari bike ngewe ibwanjye ibyo nzi bishaka kuba bigira nko mu ndirimbo nk'indirimbo 10 aha umuntu yahita yibaza ati ese uno muhanzi wundi yatangiye kariyeri y'umuziki ryari mbese igihe nyamukuru watangiriyeho gukora umuziki ni ryari? Urakoze cyane yenda ubuvuzi 10 ariko 10 yenda ntekereza ko zirenga kuko mfite album ebyiri album ya mbere nasohoye na ndiza narisohoye 2018 gutyo mu mpera z'umwaka kuko ndizera ndashidikanya ko indirimbo ya mbere nayikoze muri 2016 nibwo nabashije gusohora indirimbo ya mbere y'amajwi n'amashusho biza gukomeza rero mpita njyana nkora n'izindi zose biza kurangiza ndokinze mu 2018 album yitwa Bazagufasha gushima Imana nyuma rero naje gukora indi album nyita Tuzayisenga ni indirimbo nziza cyane kabisa ko ivango tuzayisenga yadusigasiye ikatwimana Imana yacu tuzayisenga iyo album rero ni album yanjye ya kabiri nagizwe n'indirimbo 10 harimo indi ya gatatu nayo uretse ko nayimurika ubundi mfite indirimbo zigira muri 30 uyu munsi wa none ndumva zigeze nko muri 30 zirenga wanyoye urumva rero ko indirimbo zo zirahari rwose uri umusaza mu muziki byumvikana hanyuma umuntu yahita yibaza ati nanone watangiye umuziki birumvikana mu mwaka wa 2016 nibwo washyize hanze igihangano cyawe cya mbere ubu turi mu mwaka wa 2021 ngira ngo niba mbaze neza hashobora kuba haciyemo nk'imyaka igera kuri 5 ngira ngo hanyuma nzi ko abahanzi benshi batangiye muziki muri icyo gihe hari abagiye bacika intege barabihagarika wowe nk'umuhanzi ni iki cyagiye kigutera imbaraga ku buryo utavuze uti ngeze aha ngaha ndahagaritse umuziki ukaba ugikora umuziki maginga ya mu mwaka wa 2021 ni iki cyagiye kigutera imbaraga? Urakoze cyane subiye inyuma gato nkuko navuga ko ngiye kuririmbira Imana kwanjye ari umuhamagaro urumva n'ubundi kubera ko nayo naravuze mbikunze ntabwo nacika intege bitewe nabizi ko muri mu
uza muri kariyeri y'ubuhanzi hari ibintu byinshi umuntu agenda ahuramo by'urucantege akaba yasubira n'inyuma akumva yanabivamo hari imbogamizi nyinshi umuntu agenda ahura nazo ariko buriya iyo wahamagawe n'Imana ugasenga Imana igenda gushyigikira muri izo mbogamizi uhura nazo mu bibazo ugenda uhura nabyo kuko nyiranga abahanzi bahura n'ibibazo byinshi bigiye bitandukanye ariko ndizera ndashidikanya ko yasenze Imana igushyigikira rero cyane ko njye nize na secondaire ndi gukoresha ndi kuririmbira kuri disquette urumva ko nabwo ko nasohoye indirimbo ya mbere y'amajwi n'amashusho muri studio 2016 ariko hari imbere yaho niga secondaire nakoreshaga ama disquette nzenguruka ahantu hose mu bitaramo mu biterane bantu mbere ariko ndi gukoresha disquette nyine nkaririmba live Imana ikagenda inshyigikira rero no kuvuga ngo rero n'uyu munsi mpamvu nigize ncika intege nuko nari mfite impano kandi iyo mpano yanjye nkayisengera Imana ikashyigikira mu buryo bw'umuhamagaro nkaje mvuga ngo nuko nabonye runaka nawe yakoze icyo nanjye nkagiye kugikora kuko ushaka kubona ubonye runaka yenda yubatse inzu nziza ukavuga ati nanjye iyi nzayubaka nanjye mbese ugasa nk'urwiganya nawe ukamwiganya inzu ukayubaka ariko wageze hagati ikakunanira kubera ko wenda wayubatse yari afite impamvu yayubatse ariko wagiye kumureberaho nawe uravuga ati nawe nanjye numva nayubaka ukarangira ukunaniye rero n'uwo muziki niba narahamagawe n'Imana ntabwo negura n'imbogamizi zigiye zitandukanye ngo nsubire inyuma ngo nuko mvuye n'imbogamizi ahubwo nasenze Imana igenda ishyigikira igenda ifasha ujye uko yegereye Imana uko yegera Imana nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ngo niba mwarasogongeye mukamenya ko uwo mwami wacu agira neza ngo nimumwegere niwe buye rizima ryanzwe n'abubatsi ariko ku Mana yagize gute byaratoranyijwe rero nanjye negereye Imana ikagenda ifasha muri izo mbogamizi zose ngenda mpura nazo ngakunda kuba imbere y'Imana burya kenshi iyo usenga Imana igenda igushyigikira kandi burya ikintu waheshejwe n'amasengesho ukirindisha amasengesho birumvikana ndumva ari uko Imana yagiye ishyigikira kugeza uyu munsi wa none ntabwo ndacika intege mbese wakomeje ugenda mu mujyo w'ibyifuzo Imana igukeneyeho birumvikana hanyuma artiste Amos nanone twakibaza tuti ugize gutyo uravuga uti njyewe umurimo w'Imana nawuhamagariwemo ngiye kuwukora kandi nkukunze nkore ibihangano ese hari uburyo no muziki wa gospel nibura ujye ubona hari ukuntu ushobora kuba waguteza n'imbere mu buzima bwawe bwa rusange ndavuga ubuzima bw'iterambere rijyanye n'iry'ubukungu murakoze cyane ibyo wenda bakunze kubitubaza cyane ariko burya iyo wakoreye Imana burya Imana iguha umugisha ushaka kutabona amafaranga yenda mu muziki ariko wakorera Imana wayikorera yenda indirimbo wakoze muri studio waziririmba hano mu gitondo cyangwa se waziririmbira abantu bafite ibibazo bigiye bitandukanye bakasubizwamo imbaraga icyo gihe Imana ikanezerwa ikabayoboza mu zindi nzira yenda zitari iz'umuziki niyo umuziki wacu twebwe kubera ko ni umurimo w'Imana ntabwo waba ugiye kuwushyiramo amafaranga yenda iyo twebwe tubona amafaranga iyo wakoze nk'igitaramo yenda ukabona abatunga bakagushyigikira bakagura n'amasede yawe ariko ubu uyu munsi none ndumva nta n'umuntu ukigura sede kuko ngira ngo barafata amafurashi bakagenda ku badije bakabaha indirimbo bakeneye zose bakazibona rero twebwe ntabwo twavanga muri uyu muziki hari amafaranga tubona pe gusa ariko iyo wakoreye Imana ikanezerwa ishobora gucisha mu zindi nzira ikayaguha buriya ntabwo cyane ko burya n'abantu bakora uyu muziki bafite n'akandi kazi kabatunze cyangwa se ka buri munsi noneho Imana ikagenda ikaguha umugisha wakoreye n'Imana birashoboka cyane ariko bitavuze ko no mu muziki naho wayabura kuko iyo bateguye igitaramo cyangwa se ukaba wagiye no kuririmba n'ahantu bagutumiye hari uburyo bagufasha bagukunze bakishimira Imana yawe bakayishyigikira Imana ikagenda iguteza imbere gutya ariko bitavuze ngo ni igiciro washyizeho ngo yaka abantu hoya iyo wahamagawe n'Imana ukorera Imana nayo ikajya gute ikaguhemba kandi no mu buzima busanzwe umuntu ahembwa yakoze utakoze ntabwo wahemba bajya bavanga ingororano bazazisanga mu ijoro hanyuma Amos twikomereje n'ikiganiro cyacu ariko nanone dusa nkaho tugana ku musozo abahanzi akenshi kimwe mu bintu bikunda kubafasha ni nko kugira wenda inzu runaka babarizwamo mu buryo bwa management wowe ubu hari inzu wenda itunganya umuziki waba urimo barizwamo cyangwa ni kwa kundi umuhanzi agira gutyo umunsi agakora indirimbo ahangaha ejo akajya mu yindi studio gutyo njyewe mfite
producer wanjye yitwa Master P ari Kigali Master P akorera ahantu bita Kicukiro unyuze sonatide gatoya ugana hirya ahantu bita ku Muyange hafi aho ngaho muri make akorera yiwe iri nanjye niwe producer wanjye niwe wagiye ugenda umfasha mu ndirimbo nyinshi zigiye zitandukanye naho ngaho nkorera umuziki. Muri make birumvikana ko umuziki wawe urimo urawukorera mu mujyi wa Kigali. Yego. Hanyuma tugana nko ku musozo birumvikana ibihangano byawe abantu bakeneye kuba babimenya birumvikane n'umuntu kumvise bwa mbere ariko ibihangano byawe turasa kuba twabikina ashobora kuba yagira akabikunda akibaza ati se bino bihangano nabikubona mu buhe buryo? ahantu umuntu yakora indirimbo zanjye ndumva umuntu yajya muri social media wandikamo kuri YouTube channel yanjye wandikamo Mwene Dawidi Amos indirimbo wazibona uzikeneye none ushaka kujya Nyabugogo. Yego. Nyabugogo hariya ku mashyirahamwe naho hari umuntu nazihaye nawe uzikeneye wamamagara. Yego. nkabasha kukurangira akaziguha. Wajya kuri Facebook yanjye naho wandikamo Ndiramiye Amos nabwo wazibona. Wajya kuri Twitter no kuri Instagram hose ziriho ukeneye izo ndirimbo wazibona nta kibazo ukoresheje Mwene Dawidi Amos. Yego. Hanyuma birumvikana ariko abantu wanamamagara kuri nimero nayo ndafite ushaka kumamagara nkakurangira uburyo wazibona sinzi niba nayo nayitanga. Okay, nta kibazo ufite uburenganzira bwo kwayitanga. Gukoresha umurongo wa MTN nkoresha 078 27 0 12 Yego. 078 Yego. 27 0 12 abakoresha umurongo wa Tigo ni 072 55 84 740 072 55 84 740. Ndizera ndashidikanya ko unamamagaye nakuyobora ukabasha kugira n'ahandi hantu wagenda uzibona nta kibazo ntacyo bitwaye. Okay, ngira ngo abakurikiye ikiganiro My Saturday mwumvise mukunze ibihangano bya Amos mushobora abahaye uburyo mushobora kwa mwabibonamo. Hanyuma Amos, indirimbo nshya uherutse gusohora ni yihe? Okay, murakoze cyane ndizera ari nyinshi harimo yitwa Inzozi hakaba n'indi vango niwe wenyine nazo zigirana indirimbo zishoboke vuba nazo zirahari. Hanyuma birumvikana nk'umuhanzi nta kuntu twatandukanye utaduhaye acapella cyangwa se ukoresheje ijwi ryawe kugira ngo n'abantu bumve koko uyu muhanzi yakoresheje ijwi rye aririmba gute, bakeneye kumva umwimerere wawe. Duhe capella. Reka nyiririmbe iyo ngiyo yitwa Niwe Wenyine. Reka ndirimba hagati gatoya. Yego. Niwe wenyine ukwiriye gushimwa Yesu we urakomeye. Niwe wenyine ukwiriye gushimwa Yesu we urakomeye. Niwe wenyine utadutererana. Niwe wenyine wumva gusenga. Niwe wenyine utadukoza isoni. Niwe wenyine utadukoza isoni. Niwe wenyine ukwiriye gushimwa Yesu we urakomeye. Niwe wenyine ukwiriye gushimwa Yesu we urakomeye. Iyo iri mu ndirimbo nshyashya sohoye vuba ndizera hari agace wumva nubwo nasaraye bitewe na kirema ndimo ariko ndumva ari uko nguko imeze.
oya nibyo ngibyo rwose, nibyo kabisa. Turagushimiye kandi kuba wemeye kuba watuganiza, ariko nanone ntabwo twatandukana utagize icyo ubwira abakurikiye ikiganiro My Saturday kuri Radio Icyizere. Murakoze cyane, mbaze kubashimira ko mwaduhaye ikaze na karibu muri studio za Radio Icyizere mu kiganiro My Saturday. Yego, turabashimiye cyane ko dutekerezaho mukadutumira kuri radio yanyu kugira ngo tubashe gusangiza abakunzi bacu cyangwa se abafana bacu indirimbo zacu cyane dukora ku bwije no ku bukeye. Turabashimiye rero, ndetse nifuriza n'abantu bose baruhijwe n'ibibazo tugenda tubona hano imbere muri iyi covid, nukuri ndagira ngo musenge Imana kandi zadufashe bizarangira neza, kandi ntimucike intege kuko imbere ni heza, niko navuga. Ikindi rero nuko twabasaba kugira ngo mukomeze kudusengera, kuko umurimo tuba dukorana umurimo ukomeye, ni umurimo urimo intambara, ubamo imbogamizi nyinshi, inzitizi nyinshi, ariko hamwe n'amasengesho y'abadukurikiye y'abakunzi bacu turagiye dukomeza tugenda tubikora neza, kandi namwe mujye mukomeza kudusengera. Imana ibahe umugisha cyane. Murakoze cyane kandi ugumye ugire ibihe byiza, Imana ibane nawe. Murakoze cyane, namwe Imana ibahe umugisha. Murakoze. Purchase your tracks today. Marvoni. Marvoni.